ariko ubu ndi kwiruka ku ndangamuntu we. Ubu ngubu baduhaye rendezvous y'ejo kugira ngo nziye kumufotoza bamuhindanga muntu azaje bone ko yivuza. Yakoze cyane ndageje kwambara papa afata neza. Papa gufata neza. Pe. Mubanye neza. Ndamuhahira cyane pe niki bitu byose ndamuhahira. Uramuhahira cyane? Ndamuhahira n'umwana wanje pe. Hey. Eh, usiyete se. Yo yagize ikibazo cyane akajya mbarese ngo abanyamakuru bagiye ngo barapfuye. Ntago bapfuye bariho. Eh. Usiyete. Waruzuko abanyamakuru bapfuye. Abanyamakuru yamaye fato yonyine. Sinze kunga fato. Sinze kunga igipangare. Waruzuko bapfuye. Nari yapfuye. Waruzuko bapfuye. Ni nabwe yarazutse. Yes, manje kubashimira mwese abakomeje kudukurikirana. Ubu ngubu twaje turi channel ebyiri ubwo ni collaboration ya JB Rwanda na Good News TV nk'ibisanzwe. Dushimira abantu mwese mukomeje gukora subscribe, likes ndetse share na comments abari hanze y'u Rwanda n'abari mu Rwanda rwagati muri make abumva urimi rw'ikinyarwanda mwese aho muherereye. Turabashimiye cyane. Uyu munsi twimanukiye tugera ahantu kure cyane tujya gusura umuntu. Abenshi mutaherukaga ku mpamvu runaka bamwe muzi ariko twavuze tutireka tujye kureba wenda ameza ate tumenye namakuru yiwe uwo muntu akaba ari busyete tujye no kuganira na famiye ababana nawe kugira ngo batubwire amakuru ye batubwire uko ameze wenda n'abanyarwanda bamenye yuko busyete akimeze neza agihumeka tunashimira Imana yuko tumusanze akiri muzima JB ubu ngubu tujye kuganira n'umubyeyi wa busyete ndetse na busyete arabahari n'abantu bumve n'ijwi rye kugira ngo bumve yuko umuntu wacu agihari agihumega ameze neza. Busyete umeze neza? Jabaye neza cyane. Umeze neza cyane. Nta kibazo. Imana yarakurinze. Ndubishima pe. Eh, nabonye ufite ibikomere waraguye. Ikomere cyane ni gusina avuta umugabo umuntu ko nkubita. Ako gishimiye mahoro cyane. Okay, abantu bari kureba umuntu kuri kamera niwe turi kwita umubyeyi wa busyete bamwita ntabyera. Niwe muntu ureberera busyete ni umuhora hafi. Niwe umurinda buri kimwe kuba busyete hari ahumeka ameze neza turabikesha uyu mugabo mureba kuri kamera. Nabyo turagushimiye cyane turagira ngo suhuze abantu badukurikiye ubundi tuganire tujyane ikiganiro kitari kirekire. Eh murakoze ndabashimiye kandi ndabasuhuza mwese n'abari ko twumva. Twaje kubasura. Mumeze mute amakuru y'iminsi. Amakuru y'iminsi turaho. Turaho ni gihe cy'izuba ni gihe gisanzwe. Turahinga cyane turahinga pe murahinga mukeze turahinga kwera cyane eh kubitoki babitemina babajura babitemagura cyane eh aba bona abajura abajura babiteba pe abajura bazabafunga busye eh ndabwo papa ye babufata ibijura bifata papa wawe abafata abajura bari hafi rwose arinze eh papa bifatira huko abajura bahonda kuro huko bishira ntabye tumaze iminsi busyete abantu batamenye amakuru yiwe ndakeka nta bantu baherukaga kuza kumusura eh hari gera abanyarwanda bibaza tse uyu muntu yagiye he byagenze bite ni muri urwo rwego twafashe gahunda turavuga tureka tuze tumusure turanaguhamagara twaguhamagaye ejo tugusaba uburenganzira nk'umuntu umureberera umuhora hafi uratwemera utitwaza tukaganira nta kibazo. Ndetse turashimira Imana ko tumusanze ari muzima. Ndabona namwe mumeze neza nta kibazo. Usyete, usyete ntagipfuye. Usyete ntagipfuye. Ke gipfuye. Eh. Yes. Apuye, apuye itimana. None se ntabye. Usyete yabaye ikiko tubona afite igikomere hano ku nkokora. Usyete yaraguye. Ahubwo ubona no kwitako. No kwitako nanone arahandi nanone yaguye. Ngo yambwiye ko yaguye mu itarashi. Ubuvuzi bwe bumeze gute yavurwa gute mukurikirana gute? Ubuvuzi yaravurwaga mbere. Ariko ubwo ngo aba byahindukiye abantu bakivuza umuntu za kutu machine kuri muri systeme. Ntabwo bakivurwa. Ejo bundi namujyanye kwa muganga barambwira ngo ngereka ngo muvuje ijana ku ijana kandi nta mafaranga nari mfite ubwo nyine yagomye nyine ariko aza koroherwa ntabwo ari kuvurwa icyo twakurikiranye nuko agomba twagiye kumushakira icyiciro cya mitiweli ubu byose byaragiye twabyejeje ku murenge barabisinya batwereza ku kagari ngo beshye muri mashini ariko ubu ndi kwiruka ku ndangamuntu we
ubu ngubu baduhaye randevu yejo kugira ngo nziye kumufotoza bamuhinaga muntu azaje bone ko yivuza muri make imyaka yose yaramaze ntayo nta ndanga muntu yigeze agira mu myaka amaze Bari kugeza garuka ku gatatu ufatiranga muntu Yavuze papa ye nange na wundi tuteke namagare nange None se ntabye ndashaka nge mfite nk'ikibazo nibaza nka mbere abanyamakuru basuraga busyete bunari byiza abantu bamenya amakuru ye ugereranije mbere abanyamakuru bakimusura n'ubu ngubu bisa naho byagabanutse ubona ari iki cyamuhindutseho Ibyarahindutse byabaye nabi mbere mbere yasaga neza bakagira imyenda akabarakeye byabaye nabi cyane hari kuko babarazaga bakadufasha niba nk'iri amatara bamuhaye nta kintu yaryamiraga yaryamiraga nayo narashifite akantu kagashite nyine ko yaryamiraga sinkubeshye ariko baje bamuha amatora wamuhaye amatora rero yamuhaye n'ingurube amba bacyo giye bamuhana umufuka w'ibintuza wakawunga n'umuceri n'amavuta n'imasabune n'iki ariko nyuma baza kutubwira ko ngo byahagaze sinzi babihagaritse ko barihagaritse No, yeah. Ibyo babahaga twe tuzabiza. Nta batuvugishije nta n'icyo kindi kintu munyana ngo bagire icyo babisimbuza. Turaho gusa gutya. Turasimburanye nabantu. Haracyakoreshwa nyine ibya by'icyo gihe. Icyo gihe bitarahinduka. Yuko abanyamakuru ndo bakomeza kuza kuganira nawe reka ko byabashimisha. Ahubwo yaba nk'ababihagaritse iyo baza no kumbwira rwose bakambwira bati tubegeretse ku buryo ubu n'ubu nanjye nari kugira icyo nshobora kubabwira hari banza nta kintu babiziho ariko rero nabo nk'abantu bashyira mu kuri mu kuri bagombye kubihagarika niba bamubonamunaga yenda hari agaciro bimutesha bagombye kugira n'ahandi bagira n'ubufasha bakagira n'ubundi bufasha bamufashaho nabo reba nk'imyaka tumaranye 20 namufashe 20 n'ingahe namufashe muri 98 itekereza uwo muntu tubanye gutyo mwifite gutyo kandi nta wundi wigeze gira henda ngo na leta ivuge ngo cyo karahinda hari sinzi nibe VUP hari cyo bizafata aho simbizi ngibuze baragerageza iyo VUP ubona yo wenda babikurikirana kugira ngo ariko aricyo bamufasha ndiyo niyo mpamvu ndi komeshakira ikiciro mbereke n'indanga muntu yena nza henda hende ndebe ko bashyira no muri VUP uretse ko nabyo numvise ngo nidukira ngo ni 2007 ibi ariko 7 nta kintu ntibyajya bimuri mu buri mwanda wo kwambara okay yakoze cyane ndageze kwambara papaye afata neza papa gufata neza mubanye neza ndamuhahira cyane pe niki bita byose ndamuhahira uramuhahira cyane ndamuhahira n'umwana wanjye pe hey abonye uko wenda abanyamakuru bari basanzwe baza kumureba umucyumweru bazaga inshuro eshatu we ntago byamugizeho ikibazo cyangwa byibazaho cyane busyete se Yo yagize ikibazo cyane akajya mbaritsa ngo abanyamakuru bagiye ngo barapfuye ntago bapfuye bariho Busye waruzi ko abanyamakuru bapfuye abanyamakuru yamaye fate yonyine sinze kunywa fate sinze kunywa igipangare waruzi ko bapfuye ntari yapfuye waruzi ko bapfuye ntabwo yarazutse ari indi nkuru twabonye mu minsi ishize igenda uvuga ko Busyete yapfuye byari byaturutse guki hari habaye iki ariko sinzi ukuntu niba ari uko babyanditse ni umunyamakuru umwe waje sinibuka neza n'ikinyamakuru niba ari Rugendo TV sinibuka neza ariko Rugendo TV yaraje turaganira nk'uku nguku ariko arambwira ati batubujije kugira ngo tumushyire mu ntuza mu mafoto ati tugomba kuganira n'umubyeyi we noneho tumubwira ukuntu twapfujije umuhungu wanjye witwa Ntakiruta Imana wabaga muri ryanzwe iyo mureba y'amategeko noneho tumubwira ko uyu nguyu ariwe bagiye ahubwo aramubika ahantu hose yagenda nyine avuga ko yapfuye ariko ntabwo tugeze tubwira ngo yandike ko Busyete yapfuye Busyete rwose ahubwo yaranamuvugishije Busyete akavuga ni umuhungu wanjye warapfuye ariko bahora bibaza ko ari uyu nguyu wenda ubuzima burahindutse abanyamakuru bari bamukora ubuvugizi ubuzima hari uburyo buhindutseho gato nyuma biranze wenda ari uwegereye leta cyangwa indi miryango kugira ngo wenda bajye uburyo wenda bamufasha uko yarabayeho bitongera gusa nta yindi miryango iri hafi na kwegera
icyo nisunze ubu ngubu ni niyo mituwere n'indangamuntu yonza ariko nabona VIP hari umunyamakuru yigeze kuza hano yarakoze cyane ukorera ngo ikinyamakuru akorera ntuza RC Musanze RC Musanze yaje hano arambwira ngo bakorana n'ijwi rya Amerika ngira ngo wenda ni ikintu wenda bazagira yagira ikintu wenda agira n'ubufasha ariko ntacyo ni kuvubwa kandi yashize igihe kirekire yarakoze cyane njana muhamagara ngo maze ngwe semeze tubyageze gute aka ntayifate yarakoze nange afite isapo nange niki kifuzo ushobora kufite ku mutima wawe wenda umuntu wavuze nawe atazongera gukoreshwa busyete n'undi munsi n'umwe ko ntago byemewe kandi wenda ku ruhande rwawe ukabona ko byari byiza abona ko ari ikintu byamufashaga nko ku ruhande rwanyu kwenda ukumva byagenda gute njyewe nk'ababihagaritse njye numva ngo wabanshyikiriza tukiganirira rwose nkagira nko rwose nko niyo niyo nagira nimero zabo za telefone tukiganira nk'abawe rase cyagenze gute icyo mwabihindune n'iki ubufasha n'ubwe urabona uyu muntu wakeneye gufasha akeneye kuvurwa akeneye kuwambara akeneye kubaho mbiga urabona ko akeneye kuba nk'ubu ngubu aramutse agize nk'impamvu winda gapfa kukora nashaje cyangwa se n'impanuka yindi ikaba ntabwo nabona iki kirago isanduku ntabyo nabona ibintu byo kumushyingura yakoze umuganda usuniyateruye itafari nta n'uwo nakoreraho amafaranga nimeze cyane papa yakoze umuganda hano hakwitumba hano nari ndagaruka n'isuka ndahinga ndose n'inkweto ndiyambura nane gukaraba byose ndishimye kwitaba inama umagamo nayo nta kibazo yakoze cyane nakata saa tanu yarakoze cyane gushima amahoro mwana wanjye ubu rero ikintu kigiye gukurikira busyete tuzajya tuza kugusura ubone ko abanyamakuru batapfuye tuzajya tuboneye akanya tuzajya tuza tugusure tuganire na papa wawe si papa uyu nguyu nabyere n'umwana wanjye kwasagire neza nawe akamesera neza ingemu ya mbere n'umuce nasigimu ya kabiri misa kiruhuha kiruhura umunsi isoko kurugogo isoko ryaremye nabe ry'amatungo ryari ibibazo byapfuye murenge byose irapfa inka n'ihene n'ingurube byose ubwo niya ndwara avuga yateye mu buganga bari barafunze amasoko y'ihene n'inka ariko ejo numva byaratangiye kujyamo yange kujyamo byo bababwira ubundi ndatutu ubuzima ubuzima ni bukeya turwara iperitasiyo ugera umukecuru nta mbaraga mbese urundi ndabyumva nawe umukecuru ariko arankubita rero kuko barankubita ni umuco utaraje kunkubitira nyarada kunyara kubire ibasi ifite yari yanze ko bamukarabya bari bagi kunkubita wowe mbese kuki wanga gukaraba ngo nta mwanya afite mu gukora yikize njye mu rugaramba papa dahano ahantu ufite akazi ese ntabye ko busyete agira gutya akarakara kubonagiza umujinya wa hatari ugerageza kubimanajinga gute kugira ngo reka aratuza koroha turamumenyereye turatuza koroha busye kuki urakara cyane ndanakara ariko umukecuru yaje kunkubita kwerike utambaye imyenda yaje utambaye ubusa ndagende bite nkubitira iki kereka umuze hari n'ubundi yari yavuze ngo aramurega ngo nimuzane ngo aramurega umukecuru ndamurega ni umunsi dore yaje kunkubita nabi agukubita nabi ntakagukubita ariko nawe ugakora amakosa wari wakoze iki busyete mari yaje kukaraba wari wanze gukaraba none se si ikosa nta mwanya yari afite nta mwanya nta mwanya kubera igisebe kubera igisebe ese aho ubundi wabaye aho wabaye nakare bankubije hepfo aho yaraguye waraguye nta muntu wakubise yari yankubita ahubwo yewe
Je nakibaza zakira. Je bwo zakira pe. Uzakira. Pe. Eh ariko ntugo gukomeza kugira wizitazajya uguka ugakomereka handi hano. Oya sinzongera. Sawa. Eh yakoze cyane. Nise nabye. Wenda nko mu minsi iri imbere urabona nko uko nibikomeza kugenda guri cyabanga ko abanyamakuru. Kenshi busyete yagaragaye kubera abanyamakuru. Agenda afashwa nanone hanini kubera abanyamakuru. Yego. Ubu ntagubona ko indi minsi igenda iziri imbere uko bose banga kuza ariko hari byagenda bura ibyo oya cyane rwose ntabwo mfite ubwoba bw'imbere uko hameze mfite ubwoba bw'imbere uko hameze kandi nta bushobozi mfite bari badufite akamaro pe none se bishobotse yuko wenda haraho wakwaka nk'ubusabe kuri abo bantu babihagaritse ntibyashoboka yuko wabasaba bakongera bakarikura abanyamakuru nyine wabama nzi ni uwari wese bitakunze bakamufasha cyangwa bakamufasha no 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 ya kuko urabona ko hari ikintu gituma busyete ahinduka ku buzima bwe hari ibyo abura twabonye ko hari ibyo wagiye utwereka bimwe na bimwe byagiye byangirika bitakosorwa kugira ngo bihindurwe kubera yuko nta bufasha kirimo kubona ubu ngubu none turabona nka kira kiringiti naberetse kira kiringiti cy'ikinyaramo kikaburu rw'amesa tukandika de no mukyanze hari cyaratabaguritse cyarashize riba nkuwaza nyiri amatora nuba bari yamuhaye ni nicyo isesere nicyo yorosa niyo mpamvu ubwo buryo bwose jewe kiri gita cyarishasha yakora ikindi yakoze cyane ushaka ikindi ikindi kiringiye kibazo se kubinyarira bigapfa busyete ukada nyamakuru ba umushi niwamaye ikindi nyine ubinyaraho bikangirika bya bibibaje cyane pe amagama nayo amagambo nayo nayo papa basho papa basho basho akagukenera akavuga ati wavugisha nabyo rinda twe ibyo tuvugana wenda kandi ibyo afasha busyete watangana nimero ya telefone nyitango 078 gatatu 11 8 gatandatu 93 Mituere seri yatanzwe. Mituere nta urabona twasabye icyiciro. Yego. Nanjye mituere natanze niyo natanze kuko afite icyiciro cye natanze mituere y'abandi bamfite. Nabwo nokwiko na masaka nagurishije pe na masaka n'ije ndatugurisha twose. Muri make ubu ngubu nta icyiciro afite nta turi bugisaba. Turi no mukuru wacu umudugudu ni watwujuje ibyangombwa tugira usatira ku murenge. Ariko babishyize muri system nabigari ku kagari bashyize muri machine. Namaze kubishyira muri system. Babishyize muri machine. Nsigaje kumushakira indangamuntu. Kwari icyiciro cye urumva ko ntari kumwishyiraho nanu kandi nshaka kujya mu cyambere ntabwo nibe nzamusabira VIP ntabwo bamusabira VIP itari mu cyambere mwishyizeho byane abamyishye byose agomba kujya ku ruhande rwe akava mu muryango navuga kuri ba bantu ufite nyine bo ba mituweli kugira ngo abashe kujya mu cyambere abone VIP rakoze cyane papa cyabe kwa katalisa agaruke igitifu hari ese ushakira ngo umuntu yo gukoresha iki kwa muganga. Muganga ntabwo akoreranga umuntu akora mituweli. Natuweli. Akoreranga umuntu yo kwifashisha ushaka mituweli. Natuweli papaye nuni fasha papaye. Ndafite nini muri ndangamuntu kwa muganga ntabwo bakuvura. Nyine nibyo ndi kuvuga. Natuweli ntayo igira. Ndi gushaka mituweli? Kugira ngo ujye ubona kuvurwa. Hanyuma mu gihe utarabona ukuntu ubona mituweli, ugakomeza gukubagana ugenda, uzajya ugwa cyane ubura uko wivuza. Arakoresha cyane. Narakoze cyane se. Urajye mu kazi ryawe. Papa nzakubwira ibiki. Ikomeje ibiki. Indangamuntu. Indangamuntu nzayibika. Nzajya nyibika. Ni ikibazo. Narakoze cyane. Nange. Oya, sayibikira yugo papa dari.
Jewe ni papa n'umwana wawe. E papai wacu. Ongere kumwita umwana wawe rero. E papai ni papa arangabura neza. E n'ubukare n'inyama byose arangabura neza cyane. Kibiriti ni sabune byose akamesa neza. Amagamo nayo. Yakoze cyane. Tunigendere. Yarigendere. Yakoze cyane. Basuze kwitahire neza. Bisero twe tuzajya tuza kugusura. Sibyo twose tumenye nuko umeze. Kandi ujye udufasha tujye tugaruka dusanga nta gikomere ufite. Rakoshe data wa mayipe. Yakoshe mwana wanje. Dusengeye sibyo? Yakoshe mwana wanje. Dusengera dusoze. Natwe nadusabire n'urugendo rwiza tuba dusubira I Kigali. Tugire ya mahoro. Yakoshe mwana data wa mayipe. Dusengeye. Dusenge mana data na mana gasana haguruke. Imana gasana imana gasana imana. Haguruke wese. Imana mana izina y'Imana ku rugendo yacu. Namanye sije kujya mu gicuku itakare. Amuru mwana wisha, amuru mwana isi na kaya Yesu na kasani mana. Mana kasani mana, datu na mana kasani mana isi na kaya Yesu mana. Ilaka tipu ni mana. Akere hose, werte chiku mani teka jose. Arujana. Amin.